muri iyi video ndagira ngo niba hari umuntu nshobora kuba nafasha kumva neza iki kintu mbe namufasha. Hari umuntu wambwiye muri comment ngo indimu si nziza kwishira ku ruhu rwawe. Undi nawe twarumvishe ngo indimu si nziza kwishira ku ruhu rwawe. Kandi koko mwarambonye ndi kuyikoresha. Ntago nshaka kugira ngo mba challenging cyangwa se ngo mbe hari umuntu nanyomoza ngo si byiza ngo cyangwa se ni byiza, kuko indimu muri rusange ifitiye akamaro uruhu. Muri rusange kubera ko ifite vitamin C, sibyo? Ariko uruhu rwacu rugiye rutandukanye. Hari uruhu rwitwa sensitive, hari n'urwitwa normal, hari urwitwa oily, hari urwitwa dry. Mbese abantu bagiye bafite uruhu rutandukanye. Rero iyo umajije gusobanukirwa na type y'uruhu rwawe, birakorohera kumenya ibyo uzajya ushira ku ruhu cyangwa se nibyo utagomba gushira. Wenda muri iyi video ntago najya muri detail ngo ngende nsobanura ngo umuntu ngo ufite uruhu rw'amavuta abameze gutya, umuntu ufite uruhu rw'umutsi abameze gutya, sibyo? Ariko kugira ngo tubigire clear, mutumva ko wenda hari n'ibintu naba mbazanira bitari byiza kuba wabishira ku ruhu rwawe, byo nibyo nshaka hano kugira ngo tuhanze tugire ibintu clear. Indimu kuyishira ku ruhu ni byiza muri rusange kubera ko ifite vitamin C, kandi vitamin C idufasha gukira utuntu tw'udukovu n'amabara yo mu maso. Hari umuntu usanga afite wenda afite hano afite igikara, hano afite inzobe, hari nk'umuntu nyine ubudasa ahantu hose mu maso. Hari uba waravukanye uruhu rwitwa normal skin, ari rwo ruhu rutagira ibibazo na bimwe, rugira mbese ruba rusa neza ku buryo ureba umuntu ukavuga ati afite igikara cyiza cyangwa se afite inzobe nziza biri natireri. Ariko abo bantu si benshi cyane. Noneho ni nayo mpamvu usanga abantu benshi bagiye bagira utubazo dutandukanye, imyenge mu ruhu, ibiheri, amatashe, ibintu nk'ibyo. Ari byo bituma hano kuri YouTube wenda uba waje gushaka igisubizo cy'ikibazo wenda uruhu rwawe rwaba rufite, sibyo? Ariko muri rusange ngira ngo nsubize neza, indimu ntago ari mbi kuyishira ku ruhu rwawe. Uwo wabyumvanye simuzi, ariko ashobora kuba ari kugwa muri kategori y'uruhu rutakorana n'indimu. Niyo mpamvu nkanjye ku giti cyanjye aka kanya ntago nakubwira ngo 100% mfite uruhu rw'amavuta, sibyo? Yego, urwanjye ni amavuta ariko rugenda ruhinduka. Niyo mpamvu rero njye ngerageza ibintu byose, sibyo? Noneho ibyo tudakorana nkabimenya sinzongere kubikoresha. Ariko ntago mpita nkonkiwa ku isi hose ngo ibingibi ntago ari byiza kubikoresha, sibyo? Njyewe hano murabizi ko unarebye video zanjye z'umwaka ushize wabibona ko uruhu rwanjye rutari rwiza pe, sibyo? Uruhu rwanjye rwari rufite ibibazo, kandi na n'ubu ngubu hari ibibazo rugifite nkiri gukoraho nyine, nkiri gukemura, sibyo? Bisaba kuba committed, bigasaba kuba ushobora no kuba watryinga ibintu byose. Hari uruhu rwitwa sensitive, urwo ruhu ni uruhu rudakorana n'ibintu byose ushobora kuba wabonye. Wenda tuvuge niba wabonye ngo olive oil, sibyo? Umuntu yashizeho olive oil noneho niba uwo muntu yashizeho olive oil nawe wayishyiraho bikakugiraho ingaruka. Ariko mu by'ukuri ikintu nakubwira ingaruka ziza ziba ziri severe, ingaruka z'ibyo usiga mu maso ziba mbi cyane iyo uri gukoresha ibintu bitari natirere. Ziba mbi kurushaho iyo uri gukoresha ibintu biri chimique, za hydroquinone, amaside runaka n'ibiki byose, ibintu nyine biba biri chimique. Ariko iyo wakoresheje ibintu biri natirere, ingaruka wagira ntago ziba ziremereye nk'uko wakoresha amavuta runaka utazi ibyo bakoreshejemo. Hari umuntu ujya kugura muri botike akagura amavuta kuko runaka yayakoresheje akamubera meza, ariko ugasanga we ntago amubereye meza. Ibyo byose biterwa na skin type, byose biterwa na n'uruhu rwacu ko rugiye rutandukanye umuntu ku wundi. Niyo mpamvu hano njye mbaha ibijyanye na experience yanjye, ntago ndi umu doctor, sibyo? Nta nubwo nkeka ko hariho abadokteri benshi hano kuri YouTube, sibyo?
niyo mpamvu buri wese akubwira experience ye sibyo nge ntubwira experience yanjye ibyamfashije kugira ngo nawe ubigerageze urebe niba bikora sibyo uramutse hari icyo navuze na hari icyo nashizeho ntikikore kuri wowe cyangwa se wari warakigerageje in the past ntigikore ntugahite ukokiwa ko atari byiza kugikoresha sibyo kuko ntago nge naba naragikoresheje ngo kingireho ingaruka ngo nindangiza nkizane hano gaba ari ubugome sibyo rero njyewe mbabwira ibijyanye na experience yanjye kuko na dealingaga umva niyo mpamvu ndi hano nange nagiraga ikibazo cyane cy'ibiheri n'inkovu yego ntizirashira neza ariko nazo ziragenda dramatically nkabibona ko zirimo zirakira sibyo niba rero ushaka gukomeza kureba wenda uburyo nkoresha kugira ngo ni proving uruhu rwanjye wakomeza ukagerageza ariko simba mvuze ngo ijana ku ijana bijyanye n'uruhu rwawe ushobora kubigerageza na dropping kandi nako ukakagerageza cyangwa se nabandi baba bakubwiye ngo bakoresha ibi nabyo wabigerageza kuko nta kintu na kimwe hano nari nashiraho sibyo nta kintu nashira hano ntarakoresha kandi cyangizeho ingaruka sinakwirirwa nkizana first of all nanone ndamutse nakizanye nyuma kikaza kongeraho ingaruka nabibabwira kuko ntago nshaka kumva ko wenda nabeshye isi yose cyangwa ngo isi yose numve ngo wenda ngo hari wenda nababwiye ibintu bitari byo kandi ntago ubuzi iyi video ngo izarebwa n'abantu bangahe ntago ubuzi ngo izagera hehe niyo mpamvu ntapfa kuzana ibintu ngo mbishyiraho ngaho ntarabikoresha kandi noneho nkongeraho ko ntari n'umudokiteri sibyo ntago ndi umudermatologue uramutse wenda ibibazo by'uruhu rwawe biri severe ubona ko wenda ari nk'ibiheri bikurya bikubuza amahoro bikakurya byaba byiza ko wajya kwa muganga mu badermatologue niyo mpamvu YouTube irahari hariho ibintu byinshi ariko n'abadermatologue baracyakora mu biro kubera ko baracyakora kandi barabyigiye bafite impamyabumenyi yabyo sibyo rero ntago wakwizera umuntu wo kuri YouTube ijana ku ijana kurusha uko wakwizera umuganga w'uruhu sibyo biba byiza iyo ugiye gucekinga kwa muganga uruhu rwawe ku bantu badafite uburyo bwo kugera ku mudermatologue nibo tubereyeho hano kugira ngo du sharing experience ibyo twakoresheje bikatugirira akamaro ukaba nawe wabigerageza kugira ngo urebe niba bikora kuko imiti yose ntikora ku bantu kimwe ntabwo ndi kuvuga ngo aho wabyumvishe ngo barakubeshye birashoboka ko uwo nguwo wabyumvanye kuko indimu yamugizeho ikibazo ariko njye nta kibazo indimu yangizeho nawe ushobora kugirira neza ariko undi ntimugirire neza rero icyiza cyo gutrayinga ni ukumenya ko bishobora gukora cyangwa ntibikore sibyo icyiza cyo gutrayinga ni ukumva ko mu gihe runaka nibiba bingizeho ingaruka nzabihagarika ariko ikindi nk'uko nabivuze ingaruka z'ibintu biri natirere ntago ziba zikaze cyane nk'ibintu biri chimique utabibwiwe na muganga biba ari risque kurusha uko umuntu yakoresha ibyo mu rugo wakoresha ibyo mu rugo niba wabonye ari nk'aka tip cyangwa se nk'akantu bakubwiye kuri YouTube ko bakoresheje bigakunda ushobora kukagerageza ariko first of all icya mbere wumve uburyo ukominika n'uruhu rwawe nubona haje uduheri ubihagarike nubona wenda niwumva utangiye kumva uruhu rwawe ruri kukurya wabihagarika ntago ari itegeko ngo ubikomeze kuko si muganga wabikubwiye sibyo yaba ari njyewe yaba ari undi mu YouTuber yaba ari undi wahehe wabyumvanye atari muganga w'uruhu ntago ijana ku ijana kugira ngo tugende nyine twimprovinga ariko dukuramo n'ibintu byo kumva ngo kanaka ngo yaratubeshye ngo kanaka ngo ikintu mugire ibihe byiza kandi Imana ibahe umugisha bye.